Sawa. We wabonye twebwe i Kigali turya neza, turya ka Tanzania, gaceri. Ntabwo ari mu cyaro ngo turya amateke n'ibijumba. Fata video. Ntimugire inda nini, dore umuntu aba yashoye amafaranga ye. Maze kumva n'akaziki do barabiriye nyine, ndabwiriwe nyine, ngiye gushyira neza n'amazi. Reka utamire. Mwana ra, none se akahise ntabwo nakabona nkarenzemo. Rendanye n'agatuza, twabonye agatuza se kubera umuceri ndiye. Zana. Audu billahi mina shaitani rajim, bismillahi. Nuko basenga bajya gukanda agaceri, si ufata uze gusa cyarakoze. Ko muri kumira amazi sha, muri kumira amazi sha. Abakire tubayeho neza n'agasi. Turasabana, tugasangira. Okay. Icara mwana wa. We cyakoze na mitingi hano ndenze ku Gatanzaniya, numve gahunda. Akira ibiceri ibizi 200, 200 mfitemo hano ni iya mitsingi. Sindi konje, urayibona? Yego. Bwira barumuna hano mwishyure, mubwire, mubwire, mubwire sha. Cyangwa muri abafunguzi. Akira, genda ya modoka yanjye, genda yingure hariya ku zuba, uyiparike mu gace kinangera imone irangirika. Genda uyiparukure, uyishyire, genda ubwire umushoferi wanjye ayishyirire hariya hepfo. Mubwire ko ndi ku meza ndi kurya, nta makuru, nta gahunda mfite, ntabwo njya ku meza narangiza kurya. Sira umutima w'umugirire koko. Ah.